Umugabo w'umukire agiraga umwana w'umukobwa, akunda umugore ugira umwana w'umuhungu, amugirira impuhwe amugira umugore we. Bamaze kubana, umuhungu w'uwo mugore azana na wundi mugore. Ni ukuvuga ngo umusaza yari afite umukazana ku muhungu atabyaye. Apanga urugendo rwo kujya hanze, atangira kugenda basezera ati rwose murabeho musigara amahoro, nzagaruka ngiye mu rugendo rwa bizinesi. Ariko umugore agakunda kumuryarya umugabo atabizi. Uko asezera umugore ati yego rwose sheri wanjye, mugenda amahoro naho butaha, uri ubuzima bwanjye, Imana izakurinde, nzagukumbura cyane, ndagukunda cyane. Umuhungu we yarakuze n'umukazana we basezera umusaza ubabereye isibuko kandi atarababyaye. Umukobwa w'umusaza nawe ati rwose papa ugenda amahoro. Umugore ati ariko nubwo ugiye ntuzibagirwe kohereza amafaranga, tugomba gukomeza tukabaho neza. Ati bizinesi yawe usize tuzayicunga neza, n'inzu ya tuzatuyubaka neza tuyisiga amarangi. Umukazana nawe ati rwose mugenda amahoro data bukwe. Kandi ntiyabyaye umugabo we, ni ibyabereye mu rushako. Umugabo yazanye umugore ugira umwana w'umuhungu. Umuhungu nawe ati rwose ugenda amahoro papa wanjye, kandi ubwo ni umugabo wa mama we, ariko aba ari papa we mu muco nyarwanda. Ati rwose uziyiteho. Umukobwa nawe ati papa wanjye uziyiteho. Umukobwa niyo ari umwana wo kuri wa papa we. Umugore yageze mu rugo ntiyagira uwundi mwana abyara, nuko umugabo rwose yigendeye. Iby'urukundo ni amabanga, n'iby'urushako ni amabanga. Kuba umuntu yarabyayeho ntibivuga ko atabona umukunzi. Ariko umukecuru yahise akunja isura. Umushenzi w'umugabo wanjye gusa rambonera asye bwa nyuma na nyuma aragiye sha. Ati wese wa mukobwa wuriya mugabo urashaka iki wundi? Reba arango karahagarara, bayi papa wanjye. Nta rusoni, agomba kugenda urimo uraniriza se. Ihotera mu rugo se ufite byinshi byo gukorayo, ubu ngubu ugiye kumbona. Ati sha ubu ngubu ngiye kukwereka noneho mukaso uwo ari we, mukeba wa nyoko. Umukobwa byaramutunguye. Umusaza na muramukazi nuko bamurebye, yatangiye kugenda babaye. Muhungu w'umugore ati none mama bite wowe, ibintu uri gukora uriya mukobwa urabona ari byo? Reka natwe tugende rwose. Ariko uriya musaza uzikagiye kandi tugomba kwita ku bye. Ariko buri uriya mukobwa uzi ko tutamwitayeho nawe yatwangiza, ashatse yanatwirukana. Iki tubesheje hano n'uriya mugabo. Umugore ati yego rwose mabukwe, umva uriya mukobwa ugomba kugira ikintu umwitaho, nushaka kugira icyo umukoraho. Ngiye rwose abantu nk'abariya ntabwo njya mbizera, baba bakunda abapapa wabo cyane bakabarwanira ishyaka. Umukecuru ati yego rwose sha ntimuhangayike, ndaza kubikoraho, mfite umupango ukomeye cyane. Umugore ati umupango urarenze kabisa. Ariko ubwo ni mupango nyabakira, uriya mwana ubereye mukase uraza kumukorera iki? Ati umupango ndaza kubereka we mutuze. Ngewe ndarenze uriya mukobwa, ngomba kumwereka mukase icyo aba ari cyo. Umukobwa wese aza gucuruza rwose muri kampani ya papa we. Abakiriya bo nuko baza ni benshi cyane. Supermarket yateye imbere, hari n'abakiriya bifatira amadeni bakazishyura bahembwe. Uwo nawe yaraje aje kwaka ideni, baramwandika. Ati yego rwose reka nkwandike, ni amadolari 50. Umukecuru ayisaza ati umva wa mukiriya w'ibintu by'amadeni ahangaha byavuyeho, guhera uyu munsi nta madeni, garura ibyo ngibyo wari umaze kugura, niba ubishaka ishyura na cash. Umukobwa atari ko noneho mukadata bite, ubundi urimo urakora icyo urashaka icyangaha? Uyu ni umukiriya w'imena we, ahora atwara ibintu ku ideni kandi yishyura neza. Kandi ibintu byose papa wanjye yemeye tugomba gukomeza kubikora, kubera ko abakiriya be bafite ukuntu bumvikanye kandi bakorana neza. Mukasa ati ibyo rero byarangiye ubu ngubu, isi kose hari ubwo ahari, na nyoko ntawe uharisha. Ubu ngubu n'igihe ugiye kubiyobora byose, umuntu wese utazishyura na kashi nta kintu azatwara. Ibintu by'amadeni byarangiye, wanyumvishe se? Umukiriya we umunsi yarahombye. Ati we nabivuze agende cyangwa umuhe ku mafaranga ajye guhahira ahandi azayakwishyure. Umukiriya yaragiye. Umuhungu w'umugore ndetse no mukazana wabo barinjiye. Ati muhungu wanjye nawe mukazana bite se, murarenze? Ese ifunguro rya mu gitondo ryagenze neza? Yangirwa soko yagiye. Ati yego rwose mabukwe byagenze neza, urimo uranyitaho neza n'umuhungu wawe, nanjye nkamwitaho.
umukobwa we yarumiwe. Mukase ati noneho wa mukobwa we, ndagira ngo untege amatwi noneho ubu ngubu wumve neza ikintu ngiye kukubwira. Guhera uyu munsi ntabwo uzongera gukora muri no business ya so, uranyumva? Impamvu kandi nuko wirukanwe, ndakwirukanye none aha ngaha. Umukobwa byaramutunguye, barishima, umusaza warishima ati nuko bimeze se, ariko ntago mbyumva, kubera iki munyirukanye se? Ati kubera ko uyu mukazana wanjye n'umuhungu wanjye bagiye kujya babikoramo, bazakora byose, umwe acuruze uwundi abe manager. Umukobwa arumiwe ati ariko noneho nawe mukadata, ibintu urimo uravuga ntabwo bisobanutse. Niba atari ukurwanya ibintu papa wanjye yaruhiye, kuki ibintu urimo urabikora? Nanjye kandi ntabwo ari ukurwanya umuhungu wawe n'umukazana wawe, ariko ntabwo ubushobozi bafite ari ubwo kwita kuri bino bintu. Urumva umwanya wanjye nakoraga aha ngaha bawushobora se? Njyewe narize we, nzi gucunga umutungo no gucunga amabizinesi. Mukazana ati we, ibyo urimo uravuga noneho nawe usuzugura aha ngaha, nubwo nawe ntarize se? Urabona ngiye gusoma imibare byananira cyangwa guteranya amafaranga no kuyarya ndabishoboyesha? Urimo urigira ngo umuntu w'umunyamwuga aha ngaha utwirataho? Ariko maboko we, urumva ukuntu ari kugenda dupfobya no mukobwa ara, ugomba kumwitaho kabisa. Umugore ati yego rwose mwihanganisha, uyu nguyu ndaza kumwitaho. Ati rero wa mukobwa we, ndagira ngo unyumve, nakubwiye ngo wowe umwanya wari ufite ntabwo kiwufite, ubu ngubu nijye ufite ubushobozi bwose. Isuko yarankunze azambona, nawe uzambona. Mukobwa ati we, ibyo bintu muri gushaka njye ntabwo mbyemera. Papa wanjye yansigiye ibi bintu byose ngo nkomeze mbicunge neza, kandi ubyibuke neza ko iyi business ari nanjye wayifunguye, ni njye yayifunguriye, njye nahoze mufasha kuva kera. Papa wanjye aranyizera. Umusore ati ariko urabizi mama, ariko ubundi we wakwemera ko agakobwa k'umugabo wawe kakubwira ibigambo byose buse karakurutara? Mva wa mukobwa rwose, nawe uri kugenda uba mubi kuri mama wanjye, ibyo wavuze birahagije. Mukaza ati noneho muceceke mwese. Wa mukobwa we, sinkeneye kongera kukumva kwigira umuntu ngo uzi amategeko, ngo umunyamwuga, ngo wize ikizi. Njye se ko ntize ntago so yanshatse sha, katashatse umugore wize se? Abagore twebwe tuba twibitseho ibanga we, mwebwe mutazi. Reka kugira ibyo wangiza aha ngaha se. Umukobwa arumiwe, baramusomeye. Ariko nubwo umugore yirata, umugabo yamugiriye impuhwe, aravuga ati uyu muntu reka mukundiremo, mufashirizemo, aze twibanire, murerere n'umwana n'umukazana we. Mu bintu umuntu agomba kwirinda hagomba no kuzamo impuhwe, kubera ko ugiriye umuntu impuhwe, uwo muntu ashobora kukwereka ko ari umuntu mwiza, ariko none kuba ari kwigira umuntu mwiza imbere yawe ntabwo bivuze ko mufite indangagaciro zimwe, k'ibyo mwifuza mu rushaka ari bimwe, k'intego mufite z'ubuzima ari zimwe. Umuntu ashobora kuba akinnye kandi intego afite kuzageraho ziteye ubwoba, ndetse n'amarangamutima mufite ntago abaramwe. Akenshi urushako rushingiye ku mpuhwe rurabiha. Kugirira umuntu impuhwe ngo ugiye kumugira umugore cyangwa umugabo birangira nabi. Umukobwa yatashye ababaye. Papa we yabonye umuntu wabyariye iwabo wifitiye umwana w'umuhungu, amugerera impuhwe, aravuga ati reka mugire umugore wanjye mufashirizemo. Ariko izo mpuhwe n'urukundo ntabwo umugore yigeze abiha agaciro, yashatse ubwo kubibyaza umusaruro n'inyungu ze bwite. Umukobwa akomeje kwitekerezaho ati ariko wahamagara papa wanjye nkayimubwirara? Arahamagara ati papa wanjye rwose mbabarira umfate pe, kuko ibintu byakomeye aha ngaha mu rugo. Ibyo wibeshyamo ngo ufite umukunzi, ngo wabonye akeneye urukundo, ngo akeneye kugirirwa impuhwe, warayobye. Ntabwo ari icyo ngicyo cyubaka. Papa arahamagara ati mwana wanjye umerewe ute? Umukobwa ati papa wanjye rero hari ikintu ushaka kukubwira gikomeye cyane. Umusaza ati none mwana wanjye ngaho mbwira byagenze gute? Habaye iki? Ni ikihe cyihutirwa ushaka kuvuga? Ati cyabaye. Atarangiza kuvuga, mukase araza afata telefone ati sheri wanjye ndagukumbuye, urarenze, urankunda nanjye nkagukunda, uri akazuba ko mu museso, buri kimwe kimeze neza aha ngaha, warankunze rwose, wangiriye impuhwe, wankuye ku muhanda, umva uri umuntu urenze, ibyo byose aha ngaha birarenze, ntuhangayike. Ikintu cyo ugomba guhangayikira ni akazi wagiyeho hanze ugakora cyane, ukongera ugakora, warangiza ukatwohereza amafaranga. Urabizi se ubucuruzi bwanyu tugomba kubuzamura rwose bikagenda neza. Yego rukundo rwanjye wiyiteho, ukomeze ugubwe neza. Aranakupa. Wa mushenzi we, urahamagara so urashaka kundega se tukabonana? Mukobwa ati none kubera icyo mbujije kuvugana na papa wanjye se?
nashakaga ngiye kumubwira buri kimwe urimo uragenda ukora ibiri kubangaha. Ntakurega we mukasa tunguki sha ntabwo ngiye shaka ko ari akantu uzabwira so. Wari ku bundi wagakobwa urashaka iki? Kirika niba ushaka nkwirukana ukajya kuzerera ku muhanda wowe. Ariko ubundi aka gatelefone sha kankwereka aya samaze ndi kurebara. Reka nshyiremo ahangaha. Telefone arayibatiza. Umukobwa arumirwa. Ati ibingibi ni ibiki unkoreye koko? Mbega telefone yanjye mbega umugore. Ati ngiye impamvu nyijugunye rero ndimo ndiyumvisha neza ibintu ushaka gukora wowe. Ubu ngubu ni njyewe nyiri no nzu we. Papa we kuba yarankunze akangirira mu wakayinzanamo. Ngomba kubereka icyo ndicyo. Mwanyibeshyeho we. Ati ahubwo mfa wagakobwa we pakira ibyawe wigendere. Uve muri no nzu se. Wabyumvise se? Ndi mukaso. Ngomba kukwereka mukaso icyo ari cyo. Yanshatse se mbimusabye. Yangiriye imbabazi hari zo musabye. Umukobwa bamwirukanye uwo munsi. Kugiye impuhwe uhitamo uwo mubana kirazira. Iyo ugiriye umuntu impuhwe bituma imico ye mibi akenshi uyirenza amaso ntuyibone. Ukita gusa kumubera umuntu mwiza, ariko ibindi ukagenda ubyima agaciro. Kuba afite imico mibi ukabyima agaciro ati buriya bitewe n'ubuzima bubi. Kuba afite intego mbi ukabyima agaciro ngo buriya nuko yababaye. Umukobwa atari ku ngubu mukadata akanyirukanye ndajya hehe, kandi asigaye amasaha makeya ijoro rigahita riza. Ati Mana yanjye mfasha, telefone ntayo mfite sinabona uwo ntira. Ageze imbere abona ikizu kitabamwe abantu. Ati kiriya kizu rero uwagenda nkakirariramo. Ihuku nizishaka zize zinsangemo, amabandi nashaka nsangemo. Inzu yayigezeho. Arazira ko papa we yagiriye umuntu impuhwe utazikwiriye, akibeshya ko kugirira umuntu impuhwe ukamukunda ukamuzana mu rushako ukamufasha bishobora gutuma nawe kubera umuntu mwiza. Ariko sibyo, kubera ko usanga kenshi indangagaciro ufite zitandukanye n'ize. Akomeza kugenda areba inzu. Ese ndihengeka hehera muri kino kizu hari undi muntu kiraramo cyangwa haba hiberamo za mayobora zikaza kumfatiramo ku ngufu? Ageze imbere ahasanga ibintu twagira ngo hari undi muntu wabagamo we. Yewe dore n'imifuka yararagaho pe. Ibi nanjye ndabiraraho. Nashaka ze kuza tubiraraneho ariko nanjye ndabiraraho pe. Kugirira umuntu impuhwe ukamwinjiza mu buzima bwawe no mu rukundo rwawe no mu rushako rwawe. Umusaza arabikoze bitangiye gukora ku mukobwa we. Akenshi kandi ngo ugasanga umuntu ugira impuhwe nta n'imirongo ngenderwaho ashyiraho ku muntu yazigiriye. Akavuga ati buriya yarababaye agomba kwisanzura, kandi ari ubugome afite. Ibyo bigatuma rwose umuntu arengera. Ugasanga uwagize impuhwe ari kwirinda amatiku ngo uriya muntu ngo se namuvugaho ngo yarababaye ngo atababara kurushaho. Ariko uko byagenda kose urukundo rwose rutagira imirongo ntarengwa yashyizweho rugenda ruzana ibibazo, kandi ibibazo bikazabura ukuntu bikemurwa. Ukomeje kwibaza icyo gukora, ariko ibyo gukora burya biba bihari. Ati papa wanjye ubu ngubu aho uri urazi ngo mukadata ari kumfata neza, ngo wamukunze ngo afite umwana, ngo uwo mwana we ngo azamurana n'uwawe, ngo nakubera umugore ngo azabyare n'undi, ariko ntabwo byakunze. Ahari y'ubu hari ibintu byose byakabaye biri kumbaho bitandukanye n'uko nguko. Mbamerewe neza, bwatangiye kwira tangira kwiryamira. Papa waharazi ngo umwana ngamerewe neza kubera ko mukasi yigaragaza ko ari umuntu mwiza, ariko byari ibinyoma. Impuhwe umugabo yagize zatumye atita ku bindi ngo agenzure se umuntu yashatse ari muntu ki. Iminsi yaratambutse. Umuhungu w'umugore n'umukazana rwose batangiye kujya mu bucuruzi, batumira inshuti zikaziza kwirira. Ati ni murya sha mufate n'ibindi rwose. Ibiji bihenze mwinkwere, ibi biswi nuko, ibi keke nuko. Abasheri batangiye kuza kurya. Umugore yaraje. Ati mwana wabite? Nawe bari gusangira. Ati byagenze gutahangaha? Umugabo atari ko mama noneho reka ngiye ngo sobanurira abangaba n'inshuti zanjye magara twakuranye, baje ahangaha baje gufata amadeni, ariko ngiye ndumva nta kibazo kirimo pe, bazishyura. Kandi hari icyapa kivuga ngo nta deni. Ati abangaba n'inshuti zanjye, kandi burya inshuti zanjye baba ari abakiriya banjye. Umugore arishima ati yego sha batangiye kuzana abakiriya pe. Mukazana ati niko bimeze mabukwe. Ati abangaba n'inshuti nziza z'umugabo wanjye, kandi abangaba noneho bo turizerana cyane, nawe ubizere pe. Umugore ati yego rwose bana banjye, mukomeze muzane inshuti muzindike muzihereze zirye, abangaba nibo bazabakiriya bimena cyane. None se ubu ngubu ko mwabahaye ducya two kuryara, nimubindike n'ibindi rwose. Aragenda azana n'ibindi. Nimwirire pe,
zana n'ibindi twirire tubindike, kandi bari gusangira. Ubwo iryo deni ntabwo rizishyurwa. Yego bana ba, umukobwa we rwose iminsi yaratambutse, atangira kugenda amanika amatangazo y'abantu baba bashaka umukozi ngo yibonera akandi kazi. Umusaza we yari ntabwo azi ibiri kujya mbere, uwo yizeye akamugirira impuhwe ngo buriya uriya muntu kuva yarababaye ahari yavamo umugore mwiza byamukozeho. Impuhwe sizo zituma umenya ko umuntu yavamo umukunzi mwiza. Impuhwe sizo zubaka, hubaka kugira urukundo, kugira indangagaciro nzima, kugira icyerekezo cy'ubuzima no kwihangana. Ibyo umuntu atabifite iyo abonye urukundo yita ku nyungu ze gusa. Iyi minsi yaratambutse, noneho bwa bucuruzi bw'umusaza butangira guhomba. Umukecuru hageze asanga harafunze, ati none ko nduze hafunze byagenze gute? Abana be bari bavuye kwiryohereza rwose no guhaha ibintu byiza. Atumva amafaranga y'umusaza tugomba kuyaryohamo, tukagura ibintu byiza tukaryoshya. Ibyo gucunga umutungo reka ntacyo babiziho. Bahageze basanga nyina yarakaye, ati byagenze gute? Kuki mutafunguye ubucuruzi? Umuhungu atari ku mama naye rwose n'akanya gato twari twagiye kuryoshya, utubabarire pe, najyanye na sheri wanjye kuryoshya. Uri kureba ibintu twaguze, tugomba kwiyitaho neza mu mafaranga y'umusaza. Yego buriya amafaranga y'umugabo wawe tugomba kuryaho pe. Umugore ati noneho rero ntacyo mufungure nyine mucuruza, none se mukomeza kuyarya mudakora, ayandi arava hehe? Abakiriya ubu ngubu baje baranababura, ubutase murumva bazagaruka. Umuhungu ati reka dufungure mama nta kibazo. Ubucuruzi barabufunguye. Arebye asanga nta kintu kirimo, arumirwa. Ati bite ubucuruzi bwari bwuzuye ibintu, ubu ngubu biri hehe? Ko nduzi harimo ubusa. Umuhungu ati ariko mama wihangayika wowe, za nshuti zanjye zarakomeje ziraza zikaje zifata amadeni bishiramo, ariko wihangane bazishyura. Bazatwishyura pe, nimara kutwishyura tuzongera turangure n'ibindi, dushake n'abafatanyabikorwa n'abashoramari dutere imbere. Umugore yarumiwe. Umuhungu ati ariko mama ubundi ntabwo nyizera njyewe. Umuhungu yarezwe bajeyi, nta kintu azi gukora. Umugore ati ndakwizeye mwana wanjye, ariko ibintu byose uba ukora ugomba kubikora witonze ukaba maso. Umuhungu ati yego rwose mama urakoze cyane, umva reka iyo gahunda tuyihorere, ahubwo dore akantu nakuguriye k'impano nawe. Ataka nakayo rwose, iyi mpano ni iyawe. Uri mama mwiza cyane. Umugore yarumiwe. Ati murakoze cyane bana banjye. Yego ratasha, ni mwebwe murenze, ni mwebwe nduhira. Naho umugabo wirata ngo ngiye namukunda, reka. Umukobwa yakomeje gushakisha akazi, hari igipapuro cyamucitse, umukire kaza arakibona. Ati yewe bite wa mukobwa we? Umukobwa aragaruka ati muramvugishije se banyakubahwa? Ati genda kuvugishije nyine, iki ngicyo uragitaye kandi kubona wagira ngo ni amatangazo yo gushaka akazi. Urimo urashaka akazi se? Ati yego rwose ndagashaka pe, ndi gushaka akazi, njyewe narize nzi ibintu byo gucunga umutungo cyane. Umukire kaza ati ese ufite ubunararibonye n'uburambe mu kazi? Ati cyane ngenda bifite, maze imyaka 2 ncunga ubucuruzi bwa papa kandi bwateye imbere. Ibintu rwose byo gucunga amafaranga n'utuntu twanjye n'ubucuruzi. Umukire ati noneho shanda bikunze kabisa, ndumva nagwa akazi ugakorana nanjye. Ese wabyemerera? Nanjye afite ubucuruzi kandi ubucuruzi bwanjye bukeneye umuntu uzi gucunga umutungo. Ntago mbizi ko wabyemera pe ugakorana nanjye. Umukobwa ati njyewe se cyane rwose ndabyemeye, ndakora akazi, ndaje ngakore. Ntago uzi ukuntu nari ntegereje mu mahirwe. Urumva urakoze cyane, ndagusezeranya ko utazigera wicuza kuba umpaye akazi. Umukire kaza ati reka tugende noneho rero, ahubwo ntangire nkwereke ubundi nagatangire nguhe n'amategeko yo mu kazi. Nuko bagiye. Iminsi yakomeje kugenda, umusaza yibereye hanze y'igihugu. Umugore yagiriye impuhwe, akamukunda n'umwana we n'umukazana we, yabipfushije ubusa. Akenshi impuhwe mu rukundo ushaka ko mukundana cyangwa mubana ni ikosa kuzigenderaho. Hari uwahamagaye, ati ni bande bahamagayira? Umusaza ati none madamu wanjye umeze mute? Ese byose bimeze neza aho ngaho bimeze gute? Ese umukobwa wanjye yamerewe gute? Katakimpamagara na telefone ye kitabaho. Umugore ati yewe switi, ukuri guhari ntago nabona ukuntu mbikubwira pe, ariko nukuri wa mwana wawe uzi ukuntu mukunda cyane yarancitse, yatorotse urugo arigendera. Niba aragiye kuba indaya uzi ukuntu yigize ikirara, aransuzugura. Umva no gusiga ubucuruzi nta kintu abyitayeho.
umva uzi ukuntu yabwanjije yarangiza akanigendera, ubucuruzi bwe yarabuhombeje arangije arigendera. Umugabo ati ngo guki none kuki utambwiye kare ko yari umwana mubi niba imico ye wari uyizi ugatuma nkomeza kumurekera mu bucuruzi? Umugore ati none se wowe n'ukuntu ngukunda cyane n'ukuntu nawe namukundaga ntabwo nashaka kutumuhangayika pe cyangwa utumutwe hejuru y'umukobwa wawe wananiranye. Numvaga wenda nawe waba umuzi, ariko wenda natekerezaga ko nyuma yaho uzamumenya. Ariko ushobora kuba waranamutetesha uriya mukobwa we nabonye ari igihoni. Byatese nabi pe, umuntu arifata agahombya ubucuruzi yarangiza agatoroka akigendera akigira ikirara ngo nuko se yagiye. Umugabo ati ariko noneho mwana wanjye ndumva ari ubugoryi, ibyo bintu ntago ngiye mbimuziho pe namureze neza. None ngaho mbwira ubundi bungu bimeze gute, ubucuruzi bumeze gute? Umugore ati yewe buri kimwe kimeze neza. Nabishyize ku murongo pe, nashyizemo wa muhungu wanjye n'umukazana wanjye bararenze, bazi gukora no gucunga umutungo. Ahubwo hereza andi mafaranga twongere tujye kurangura, turangura ibintu byinshi dushyiremo ubundi ubucuruzi butera imbere. Gake gake inzozi zawe ugiye kuzigeraho, ahubwo zafungura n'ayandi mashami mu yindi mijyi. Umugabo ati ariko njye nkeneye kuvugana n'umwana wanjye, ndashaka kumenya uko amerewe aho yaba yaragiye kuzerera hose. Umugore ati nta kibazo rwose, ndaza gukora buri kimwe cyose muze guhura muvugane. Ndumva uramutse umubonye mukavugana aribwo wakumva utuje. Rukundo rwanjye wiyiteho, tuzasubira ndagukunda cyane. Ariko umugore ntabwo akunda umugabo we, nubwo umugabo yamukunze akamugirira impuhwe akamuzana mu rugo. Kugirira umuntu impuhwe no kumva umukunze by'ukuri ni ibintu bibiri bitandukanye. Ariko mu rukundo no mu rushakaho haba hakenewe no kubahana no kwishimirana. Umuntu kandi mukumva mufite n'icyerekezo kimwe, umwe ashaka kubaka undi ashaka gusenya, ntaho byahurira. Umusaza ubucuruzi bwe bwarushijeho gusenyuka kubera agiriye umuntu urukundo n'impuhwe, ntarebe niba kuko ari umuntu bakwiranye. Umugore ati mugabo wanjye se arimo arambaza ibiki? Sinamubwiye ngenga nkundi cyangwa ngo agirire impuhwe. Kari agakobwa ashaka kunteranya n'umugabo wanjye karambona, ubu ngo ngiye kujya kugahiga. Akiri muri ibyo umuhungu yaraje ati mama byakomeye, hari ikintu giteye ubwoba kiri kuba rwose, ushatse waza pe ku bucuruzi. Ati none byagenze gute mwana wanjye se? Ati tugende se mbanze mbikwereke. Bagiye birukanka basanga ikigo gishinzwe imisoro n'amahoro cyahageze, cyateyeho ngo harafunze. Cecuru arahagera ati none byagenze gute banyamisoro? Umuyobozi atumva rero wa mugore we, turimo turubahiriza amategeko, ubucuruzi bwanyu burafunze kubera kugenda mwica amategeko kandi mukabisubiramo igihe kirekire. Umugore ati nguki murafunze ngo twishe amategeko, bishatse gusobanura iki? Ariko se niba ari agakosa kabayeho mwadufungira muri kutwibeshyaho. Umugabo wanjye aranyica pe, narazi ko ndi umuntu mwiza agomba gukomeza kugirira impuhwe no guha amafaranga, none ibyo bipfuye gutya. Umuyobozi ati reka mbasobanurire rero, mumaze amezi 3 yose mutishyura imisoro, hiyongeyeho n'ibirarane n'amande y'ubukererwe. Ntabwo dushobora kwihanganira amezi 3 yose. Ipatante ry'umwaka naryo ntabwo mukigaragaza raporo y'imitungo mufite n'imisoro ngo turebe ko bigendana, muri kunyereza imari mwebwe, muri guhombya leta. Umugore ati mwana wanjye bite? Wowe mukazana bite? Ko mwambwiye ngo muzabikora, none kuki mutabikoze? Mwaravuze ngo muzabikora nk'uriya mukobwa w'umugabo wanjye, none bite? Kandi ravuze ngo muri ibihoni ngo ntago muzabasha gucunga ubucuruzi bw'umugabo wanjye. Muhungu ati ariko mama twebwe icyo tuzi ni ukurya gusa. Nyine urumva ntabwo tuzi kubara neza amafaranga, tuzi gukora aho tujya kugura ibyo dukeneye gusa. Ati none muyobozi waduhaye iminsi mikeya ko turaza kubikemura? Ntabwo reka twebwe tuzi no gucunga imari. Ntabwo twize, tuzi kuryoshya ubuzima gusa, ibyo byo ntibisaba amashuri. Mukazana ati ariko rwose muyobozi watubabariye, njyewe sinzi n'ijambo nimwe ryo mu bucungamari pe. Umuyobozi ati ibyo byose ntabwo mbizi, ubujiji bwanyu ntabwo bukuraho amategeko. Utazi itegeko rirakugonga, waba uri injiji waba warize, waba utazi ibyo ukora waba ubizi rirakugonga. Mugomba kwishyura ibihano, amande y'ubukererwe, mukishyura ipatanti, imisoro mutatanze nawe mukongera mukayitanga. Mwarangiza mukazandikira ubuyobozi bukaza kureba ko ibintu byose byuzuye, tukabona tukabafungurira. Hagati aho ngaho kandi ubucuruzi burafunze. Reka nigenderesha, hagira ubibeshya hafungure mwereke mapingu ndahita nyazana. Basigaye barira, bafushije ubusa impuhwe bagiriwe n'urukundo bagiriwe. Ariko umusaza we abihomberamo
kubera gushaka umuntu ashingiye ku kumugirira impuhwe gusa. Umugore atangiye kurira ati noneho turakora iki koko? Ubucuruzi bwose buragiye, wacyana burabuhombeje. Umuhungu ati ariko mama naye ntago ngende kubyumva nangiriga, ariko ubundi amafaranga bayacunga gutera. Umugore ati ariko urabizi mwabyana mwe, ngenzi ikintu ngiye gukora, tugenda tujye gushaka uriya mukobwa w'umugabo wanjye, azi byose agaruka abikore. Bati nibyo mama uri umuhanga. Ati ramutse aje ahangaha byose yahita abikora byose kuko arabizi aranabyize. Ati niwe wenyine ubishoboye, abakwanga abagusuzugura umunsi umwe bazamenya ko ari wowe wenyine, bazamenya ko barenze we. Genda ubibereke, abadaha agaciro kuboneka kwawe uzabure, bazaha agaciro kubura kwawe. Ngo umuntu yagusuzuguye ngo yakwimye agaciro, kubura kwawe abibone, nibwo azamenya icyo umaze. Umugore atangiye kumenya ko umukobwa yanze ari we w'ingirakamaro. Barakwereka rero none umukobwa we yagiye gukora muri kampani, arimo aganira n'umukirekazi we. Ati ariko none amateka ye byagenze gute? Ese ko nakubonye uri kugenda uzerera, byagenze gute? Umukobwa ati muka data n'umwana we n'umukazana we baranyirukanye. Umukirekazi ati ariko abo bantu ko numva ari abantu babicyanira? None kubera ko udahamagara papa wawe ngo umubwire byose ngo amenye ibiri kuba? Umukobwa ati ngewe se nta telefone yanjye rega mfite, na nomero ye ntabwo nari nyize mu mutwe, simukadi byari bibitseho yarapfuye, babijugunye mu mazi. Umukirekazi ati ndabyumva rwose, ariko urabizi ngewe nagufasha kubera ko buri abacuruzi twese tuba dufitaniye amanimero. Papa we se wambwiye ngo ari umucuruzi se? Nomero ze ngenda zifite. Ariko nanone ntutakaze icyizere, iteka ryose amahirwe ya kabiri aba ahari, haba mu rukundo, haba mu bucuruzi, haba mu iterambere, haba mu rushako. Iteka ryose amahirwe ya kabiri aba ahari, upfa kubuza icyo ushaka ukitwara neza. Ati rero papa wawe ni umucuruzi ukomeye cyane muri uno mujyi, nta muntu utagira nomero ze ucuruza cyangwa ugira kampani. Ati uko byagenda kose nzi kuzamuvugisha akamenya ibiri kujya mbere byose. Umukobwa yumvishe asubijwe, iminsi yaratambutse, ubucuruzi kubufunguza byarabananiye. Bakomeza kuzerera bashakisha umukobwa, ntago bazi yagiye. Umuhungu ati baba noneho ngiye byanacanze, twarazengurutse umujyi wose tugenda tubaririza ngo umukobwa witwa kanaka twaramubuze, tumaze iminsi 3 yose tumuhiga. Ati harashobora kuba yaranayipfiriye. Umugore ati ariko noneho yaba yarapfuye se? Ubuse tuzazungura iki ubundi nibwo yapfa ko byose mwabisenye? Uriya mugabo wanjye naramukaje akamenya ukuri arahita twirukana turajya kuzerera. Noneho urere ubuzima bwiza mwari mubaye mwangiza mukayipfusha ubusa byose, turasubira ku muhanda kabisa. Ndaba ndeba ahantu wowe n'uwo mugore we muzajya muryama. Umusaza baramuhamagaye arataha, bagera mu rugo ari kumwe n'umukobwa we. Ati yewe ndatangaye kabisa, ntabwo nigeze menya ko intego zawe zitari urukundo no kubaka, ahubwo zari zo kubyaza umusaruro urukundo n'impuhwe nakugiriye, ugasenya ibyanjye kugeza kuri uru rwego. Barumiwe, ntabwo bari bazi ko yaza atababwiye. Umugore ati ngukiye mugabo wanjye bite se? Muzehe ati ngukiye, nakinguye imiryango y'inzu yanjye ndayigukingurira ngo winjiremo wisange ubeho neza. Naguhaye amahirwe ngo urukundo ngo impuhwe, si ibyo gusa kandi nabihaye n'umwana wawe w'umuhungu n'umugore we akaba umukazana wawe. Ariko icyo wampembye ni ukungambanira, kubyaza umusaruro impuhwe n'urukundo nakugirisha, nta kindi. Aho kugira ngo nanjye unkunde ukunde n'umwana wanjye twubakana urugo, ugapfusha ubusa imbaraga zanjye zose. Ngo ariko sheri none se ubu ndumva nagukunze noneho pe umbabarire, reka ngo usobanurire. Umugabo ati reka ariko nsobanurire iki se? Ntabwo mbikeneye se na ngombwa, ubu nakumenya. Impuhwe nakugiye n'urukundo sha byatumye ntamenya ububi bwawe n'intego zawe, ngo ntabaza umusheri ngo ni amateka mabi. Atuyungwe n'umukobwa wanjye yambwiye buri kimwe kandi biragaragara. Umukobwa ati rero mwebwe mwese muka data n'aya musaza wanjye kwa muka data, imipango yanyu yose yaramenyekanye. Papa wanjye yarabuze byose, we n'ubucuruzi yiyubakiye, abashinzwe imisoro bagiye kubiteza cyane narakubera mwebwe. Yitanze imyaka yose we. Umuhungu ati ariko none se wa mukobwa we, none se ubungubu bwa bacuruzi murabugarura ramutubabarire natwe? Muzehe ati niko bimeze, twabugaruye ahubwo ubungubu ngiye ngomba kwishyura amafaranga menshi cyane kugira ngo mbisubize ku murongo kubera mwebwe.
ariko noneho shaka icyo mbifuzaho mwebwe ni ukuva aha ngaha mugasubira iyo mwaturutse, iyo mukabura we ntibuzongere no kugaragara mu maso yanjye. Barumirwa. Umugore arapfukama ariko nanone ni uburyarya. Ati mugabo wanjye ntunkorere ibyo ngibyo, ndabizi ko ugira imbabazi, ugira n'urukundo, tubabarire. Ndi umugore wawe warankunze, ngirira n'impuhwe rwose, ongera ubingirire. Nta hantu ufite ho kujya, nicyo cyatumye unkunda. Ati kandi urabizi ko ari we wenyine mfite, nubwo nawe byaje umusaruro nkitwara nabi. Umusaza ati ngewe rero nabaye umugabo wawe, ariko mbere yuko mba umugabo wawe ndi papa w'uyu mukobwa wanjye. Ntabwo ngiye nakwemera amakosa mwakoze ngo muzongere kuyakora, muyakorera mu nzu yanjye noneho nta rusoni no ku mwana wanjye. Sha amahirwe nabaha ntabwo ari ukubakunda, si ukubitaho, reka reka, kuko mwebwe ubundi nahita njya no kubariga mu rukiko ubucuruzi bwanjye mwahombeje, urukundo rwanjye n'impuhwe zanjye mwapfushije ubusa. Umugore ati yewe ndumva mbabariye pe, uzi ko ukigira impuhwe, ndaje nkwereke none. Umubi ntabwo ajya amenya ko yagiriwe imbabazi. Uwimye agaciro urukundo rwawe n'imbabazi zawe n'impuhwe zawe ntabwo azigira biha agaciro, n'ubundi numubabarira azakwabaza kurushaho. Umugabo ati we ntabwo nguhaye imbabazi ugaruke mu rugo rwanjye, hagati yanjye nawe nta sano rigihari, nta rukundo rugihari, urabyumva se? Icyo nakubwiye ntabwo ndajya kukurega, ariko umenye ko icyizere nakugiriye cyose hasi. Ubu ngubu ugiye kuzajya ukora hariya mu bucuruzi bwanjye ubukorera isuku, nta kindi, kandi nzajya ngucunga amakamera nayo gucunga, ukora ikosa gatoya nkwirukana. Ubu ngubu nkugize umukozi w'amasuku, nta kindi, kugira ngo rero ko wabona udufaranga two kurya, kandi udufaranga uzajya uhembwa uzajya unyishyuramo ayo wahombeje. Nimumara kuyanyishyura nzabirukana mukazana. Ariko noneho muze ibyo bintu uri gukora nawe ntabwo ari byo. Hose mabuke wamugira umukozi w'isuku mu bucuruzi bwawe koko yari umugore wawe? Ntabwo ngiye nabyemera. Bagira ngo wenda agiye kujya bari ugakora. Ati mva mukecuru, nanjye ubu ngubu ntandukanye n'umuhungu wawe, ntabwo nzongera kumukunda. Reka reka, umuryango se utazi no kwita ku mugabo no ku mitungo ngiye nawushakamo? Abatarashoboye kwita ku mugabo wanjye ngiye muzanshobora se? Ndigendeye. Sha ibyanyu byose mugenda mubitunganye, ivarisi yanjye irimo imyenda nazanye aha ngaha reka nyijyane, umugabo nzashaka undi. Umusaza we yakomeje kwisekera. Ndimuratangaje kabisa. Sha uriya mugore ameze nka nyirabukwe. Nyirabukwe arifumagura ati mbega ariko ubundi uriya mukobwa wamukuye hehe? Muze ati ariko murimo muravuga ibiki? Mugomba kubyemera. Ese ko nakubwiye ngo ugiye kuba umukozi wabura abacuruzi bwanjye w'amasuku, urabyemera cyangwa nubyanga nza n'undi? Bakoze se barabuze. Umugore aratekereza, si igihungu cyanjye ko ari ikinebwe kirarya ikisi. Sha ndabyemeye pe. Umuze yahise ajya kurangura ubucuruzi, arongera abusubiza ku murongo. Umugore ahinduka umukozi wabwo w'amasuku. Umukobwa ati ariko papa, buriya mugore ukuntu wamukunze ukamugirira impuhwe, ukuntu yirataga, wakeka ko yakwemera gukora ibi ngibi ra? Sha burya inzara nibi kabisa irigisha. Ubu ngubu biriya byose nibyo yari ategereje kuzageraho. N'ukuntu wamukunda ukamugirira impuhwe, uzi ko atanahagurutsaga urutoki rwe, we byose yarategekaga. Ati burya ibigoryi bibaho kabisa. Abantu babona urukundo n'impuhwe, aho kugira ngo bakunde uwabibagiriye bagashaka kubibyaza umusaruro, ngo ni abantu babi ngo ntibakwiriye urukundo, bazabona. Muzati niko bimeze. Burya hari abantu baba bifitiye nanone imipango y'ubuzima bwabo mibi cyane, kandi bakagenda babaho bameze nk'impumyi, ntibabashe kumenya ko umuntu afite imigambi myiza ngo nabo bamukunde, ngo bakore bafatanye batere imbere. Ahubwo we wa mwana wanjye urakomeye pe, ukuntu bagufashe nabi warangiza ugafata umwanzuro wo kugira ngo usubize ibintu ku murongo. Mbega ariko buriya nabo guhinduka kwabo kuratangiye, bazajya bitekerezaho, bagira ubunararibonye we. Ati burya abantu benshi cyane usanga batemera impuhwe n'urukundo bagirirwa. Burya buri wese usanga aryoherwa no kubona utuntu yavunikiye. Ubonye urukundo rw'ubuntu arupfusha ubusa, ubonye imbabazi z'ubuntu azipfusha ubusa, ubonye ubuzima bwiza ataburuhiye abupfusha ubusa. Uzareke buri wese abiruhire, nabona icyo yaruhiye nibwo azakiryoherwa kandi azagiha agaciro. Umukobwa ati niko bimeze papa, guhera uyu munsi baziga ubuzima, baziga urukundo, baziga urushako, baziga kubaho no guha agaciro abantu. Muzatire ko bimeze rega mwana wanjye. Ati kandi nawe mwana wanjye ntuzite ku bihe byose uzagenda ugwa hasi. Icyambere no kongera ukabyuka,
kandi nubwo bashatse kugutura hasi warabyize ushaka ubuzima ubaho. Nanjye nzabaho. Kuva uyu munsi menya ubwenge. Gushingira ku mpuhwe no ku muntu mwiza gusa ntibihagije kugira ngo ubane umuntu mukundana mushinga umuryango, ahubwo ugomba no kureba ko umuntu akuze mu mutwe, ukareba ko umuntu muhuje indangagaciro, muhuje n'intego z'ubuzima, ukareba ko umuntu akwitayeho, ukita ku mico yindi ye. Naho ubundi n'ibitabo ibyo ngibyo ukagendera ku mpuhwe gusa uzicuza. Umukobwa ati papa wanjye rwose uri mukuri. Nuko umugore yapfushije ubusa urukundo n'impuhwe yagiriwe, ashaka kubibyaza umusaruro bimukoraho. Reka twibutse ko ingiyi ari Gira Ubuzima TV, umusobanuzi wa Gira Ubuzima Legend. Niba utarakanda subscribe wabikora nonaha. Bye bye naho utaha, turabakunda cyane.